Ureyi ihagaze gahoro bukeya kuko inka ya mbere hano iragira idolari 600 ibyo twita idolari 600 cyangwa se ibihumbi 900 ubundi izindi zigira idolari 500 kugeza ku 200 rero turabona ko ibeyi ritaraba ryinshi ariko nanone birarutse ukombere byari bibi kuba amasoko ari hano uba amasoko ni isoko ya gatano niyo isoko y'inka niyo isoko ya plateau y'imisozi miremire tayindi isoko tugira ziva hano zigaca imbenge zijya kwa kagembe isaramabira ababonye inzira rero bakajandikira hari hamahoro ubu bimeze neza hari ubwo twari twarafungiwe inkazi tari zikigenda ariko ubu hari amahoro aragenda neza